Black Life. X Black Life. Ako kantu kameze gute, niryo cyangwa si ryo? X Black Life. Yeah, ni black light. Iyo X iri kuva he? Umuntu wabizanye. Ninde? Twagiye muri RBA wa DJ Mushara tw'igitego. Oji. Igitego yaradutumiye. Yo, ariko igitego noneho yari kubwira X Black Light. X Black Light yitwa Black Light ubusanzwe. Mwamwumvishe muri flow. Ariko Twamwumvishe ko- RBA bari kumwita X Black Light. Shout out kuri X Black Hanyuma Light. kuri X Dragon akavuga gute? Nyuma yo gukorana iriya ndirimbo, ese muracyafite chillings ko na tutababona mwongera gukora izindi ngoma kandi mwarakoze ingoma nziza? Byari biri muri planning, byarapfuye nyine. Like, byagenze gute kugira ngo Ukuntu ubundi byagenze, twari dufite planning, urumva, kubera kwa kuboro kwimanaginga, urumva hari igihe ibintu bibaho bigutunguye, ukaba nyine wexpectingaga ko wabona amafaranga cyangwa se ugahita ushootinga, ariko ntibikunde neza, bigasaba ko nyine ubushobozi buba bukeya ku buryo indirimbo wahita uyikora. Tubaha ikaze kuri.